ntago bivuze ko kugana iwacu ubugiye mwirimbukiro ubugiye ikuzimu kuko ngira ngo namwe muratubona ko ni imiti gakondo dufite hano twifashisha ishobora gufasha wari we wese ibi dufasha ahubwo n'abantu bari mu nsengero umuntu akaza ati ndi umudiyakoni tukamufasha ati sinsinzira ndwara umutwe ngira gute baransengeye biranga twamara kumufasha kuko nta mategeko twebwe duha umuntu ubwo tugufashije ngo wisubira mu idini oya ntabwo ibyo ngibyo tubikora turagufasha twamara kugufasha ukagenda ukabaho ukushaka ugaterana ukushaka ugakora ibyo ushaka kandi bikagenda neza ariko hagati aho ngaho hari abantu bizera ko hari imbaraga z'Imana wowe ntabwo uzizera zo mu rusengero izo ngizo zishobora kwirukana ibyo bintu waruvuze by'imikoshi n'imikasiro ni mandwa n'ibiki byose mu rusengero turabibona tukabona n'abantu bagiyemo bagiyeyo bitewe n'igihe dukoze kano kazi Hai kaze nshuti bakunzi b'Umubavu TV online uyu ni umwanya mwiza twabageneye kujya tubageza ibiganiro bitandukanye aho tubagira ahantu hatandukanye tukaganira n'abantu batandukanye turi kumwe rero na muganga hari ibintu byinshi twashatse kugira ngo tuganireho cyane cyane ku bigendanye n'ibyo aba yaratubwiye abantu bamwe bakatubwira batari ko natubwire kuko ibyo bintu niba bikora neza hanyuma natwe tukabagaruka tukamureba kugira ngo tuganire tangira usuhuza abadukurikiye muri kano kanya bakurikiye mu TV online turabashuhuje cyane nkuko bisanzwe kugira ngo ni karibu iwacu kandi tubahaye ikaze ndetse n'abakurikira Umubavu TV online ni karibu kugira ngo rero nkuko wabibabwiye ndo umuvuzi gakondo koko ku ndwara zitandukanye nyinshi nkuko dufite imyiti myinshi itandukanye ariko uyu munsi ngira ngo tuvuge nko ku bintu bitari byinshi nka bibiri cyangwa se bitatu ndagira ngo tuvuge nko ku bintu bijyanye n'imandwa n'abazimu n'imiterekero n'imikoshi n'inzingo kugira ngo tubashe kubyumva tubisobanukirwe ahari tumenye ngo ese n'izihe ngaruka byagira ese kugira ngo zangaruka zive ku muntu cyangwa se byere gukurikirana umuntu byasaba iki ngira ngo nuko nguko ngira ngo rero ibyo ni ibintu byakorwaga mu muco gakondo n'ubu bigikorwa ariko abantu batoya b'iki gihe batoya bafite imyaka mikeya ntabwo babisobanukiwe ibyo rero ngira ngo nibyo turibuze kuganiraho kuko twe turavuga ngo habaho gutsirika hakabaho amahembe hakabaho nyabingi hakabaho ibitega hakabaho ibihuherano hakabaho imiterekero ibintu nk'ibyo ntago abantu bamwe babizi ugasanga ni ikibazo rero ugasanga niyo mpamvu abantu benshi bagenda bagana mu nsengero bagira ngo barebe ko bakira ibyo bintu by'imandwa ibyo bintu bya gakondo bibatera ibyo bintu by'abazimu bibatera ariko ntibabashe kubisobanukirwa kubera ko ntago babashije kwicara n'ababyeyi na base ngo bababaze bati ibi bintu bituruka hehe ese ibi bintu byakira bite ubu abantu bari mu nzira yo kugana idini insengero kugira ngo barebe ko ibyo bintu bibatera bigwa hejuru y'inzu bibateza amabuye bibateza kudasinzira bibatera kubafata mu mutima mu maguru mu gatuza hakaka cyane umutwe ukabarya cyane hakabamo nabirwa bameze nk'abikoreye imizigo ibyo byose bituruka ku miterekero ku mandwa kugucisha ibyo byose ntago abantu babizi bamara kugera muri za nsengero rero ugasanga abantu bagize ikibazo cyo kuvuga ngo abigisha bavuga bati nyabingi muvemo abazimu bakuvemo amahemba kuvemo ugasanga umuntu aheze muri rwa rusengero ni makiba za mandwa ntizimuvuyemo bya bitega ntimuvuyemo bya bintu birara hejuru y'inzu ntimuvuyemo ugasanga barumbwiye bati turaguha amazi y'umugisha turagutera amazi bya bintu bibikuveho ugasanga umuntu asaziye mu rusengero za mandwa za nyabingi ya miterekero gakondo za mandwa z'umuryango zikimukurikirana aho rero tugasanga kujya mu rusengero ntago ari bibi ariko bakagombye kutugana hano tukabereka inzira bakagombye gukirizo mandwa cyangwa se uburyo bagagombye kuzitwaraho bakabimenya zikabavaho zikabavamo bagakora bikagenda akazi kakagenda neza ya mahane ya midugararo iboneka mu miryango kwa gukora ibintu ntibigende kwa gucuruza ntibigende biterwa n'imandwa n'abazimu n'imyaku n'imikoshi bituruka aho ngaho guterekera ugasanga wa muntu ntabizi akajya mu rusengero agira ngo bya bintu bizamuveho ugasanga saziye mu rusengero n'ubundi bya bintu akabigumana
ariko hagati aho ngaho hari abantu bizera ko hari imbaraga z'Imana, wowe ntabwo uzizera zo mu rusengero izo ngizo zishobora kwirukana ibyo bintu waruvuze by'imikoshi n'imikasiro n'imandwa n'ibiki byose. Mu rusengero turabibona tukabona n'abantu bagiyemo bagiyeyo bitewe n'igihe dukoze kano kazi, ariko usanga niyo babikoze biba byorohaho igihe gitoya cyangwa se bigasaba ko wa muntu agoma mu rusengero akazasa n'umuntu utuyemo nakandi kazi yakoraga kakareka cyangwa se bitagenda nkuko we yabyifuzaga. Abigisha bakamubwira bati wowe ni ukwizera gukeya ufite, niyo mpamvu za mandwa zitakuvamo. Kandi umuntu yapfukamye yatanze amaturo, yatanze icyacumi, yiriwe mu rusengero, ari muri korali, ni umudiyakoni, ni umwigisha, ariko bya bintu bikamugumamo. Noneho abigisha nabo bati wowe ufite imyizerere mikeya, niyo mpamvu bya bintu bitakuvamo. Aha rero twebwe ntago ariko tubikora rero. Aha twebwe waza wizera cyangwa se utizera, ariko ufite za mandwa, ufite za gakondo, ufite za nyabingi, amahembe, ibitega ndetse n'ibindi, aha tuguha umuti tukagenda tukakuraho za mandwa ziwanyu uko ubishaka, cyangwa se nigushaka no kuziterekera. Ntabwo dutegeka ko abantu bakuraho za mandwa zabo ngo ziveho. Ariko biterwa n'amahitamo y'abantu. Uramutse ushaka ko za mandwa zikuvaho, za gakondo zikuvaho, turaza tukabigukorera, ibyo bintu bikavaho bikarangira burundu, ugakora akazi kawe ugatekana, ugacuruza, ibyo ukoze bikagenda neza, za mandwa zikakuvaho nyine, ukagubwa neza, ugatuza, ugatura kandi ugatunganirwa. Ubusanzwe si bundi zimara iki? Abazifite zibamarira iki? Ntago wavuga ngo ntacyo ngo zimara. Kubaza ngo zimara iki ni ikibazo cyiza cyane. Kuko ngira ngo nabiki gihe batoya batabizi n'icyo bakagombye kubaza. Ese abasogokuruza bacu bazigiraga bazicishije bazizanye ngo zimara iki? Ese ninjije? Ese ntabwenge bari bafite? Ese byagendaga gute? Icyo kintu nicyo abantu batari babasha gusobanukirwa. Bo bazizana bari bazifashishaga kugira ngo zibafashe gutunga, gutuza no gutunganirwa. Barazihaga, bazihaga habagaho icyo bita gucisha, bakaza bagacisha izo mandwa nyine bashaka, bakaza bagatereka, bamara kuzitereka bakabandwa, bagaterekera, bakazi guterekera no kuziha icyo zasabaga. Cyangwa se icyo babaga barategetswe. Niba ari ubugari bw'amasaka, niba ari inzoga, niba ari inyama, niba ari n'amaraso y'itungo, ibyo bintu barabikoraga kandi ugasanga babayeho neza nta kibazo bafite. Ariko abiki gihe barabyihoreye, nta nubwo banabizi, urasanga umuntu ararwara umutwe udashobora gukira cyangwa se imisonga, ati ngiye ndwaye umutwe nkurwaye imyaka igera mu 10 ntabwo ushobora gukira. Kwa muganga ba kizungu bagapima bagasanga ari kada umutwe ntibawubone, bakavuga ati hari warangiritse. Indwara bamara kuzibona akamubwira bati ngaho ugenda rero nta burwayi ufite kandi wa muntu ababara. Ibyo ngibyo akenshi bituruka kuri za mandwa, kuri za gakondo z'umuryango, abantu batazi uko bagomba kwitwaraho, batazi uko bagomba kuzikoresha, noneho zikabanyaga zikabambura bagahora muri ubwo buzima bubi cyane. Kuba abubu ngubu batabikora hari icyo bitwaye? Kuba kumbaza ngo hari icyo bitwaye nabyo ni ikibazo cyiza. Ariko ubwo ni nkaho twakavuze ngo ababikoraga kera nyine byari bibamariye iki? Byari bifite icyo bibamariye? Niba se byari bifite icyo bimariye aba kera, abubu ni gute bitagira icyo bibamariye? Byakagize icyo bibamariye? Kubera ko urumva byabahaga gutunga no gutunganirwa no gukora ibyo bashaka bikagenda neza, ariko abiki gihe noneho batabizi, badashaka no kubyitaho, ubu baganye inzira zo gusenga gusa, bajya mu madini, birengagiza gakondo yabo ko nta gaciro yari ifite, ndetse bafata n'aba babikoraga kera nk'abantu badasobanukiwe b'injiji. Ubu nibyo biri kubagiraho ingaruka zikomeye cyane. Gute rero umuntu zamandwa z'umuryango ziramubuza gucuruza, zikavuga ziti wowe waratwimye, abakurambere baraduhaga, sekuru wawe yaraduhaga, isuku yaraduhaga, none wowe waratwimye, nawe ugiye kuzajya ukora tukwambure ibyo ubonye byose mu kazi ukoreramo, ukagira amakimbirane, ukagira intonganya mu miryango, ibyo byamara kuza ukaryama ntusinzire, zikarara hejuru y'inzu, abana nabo mu nzu bakarara basakuza bameze nk'abashiguka birukanka. Izo ni za mandwa ntabwo zigarukiraho gusa, ziteramo no gusara, umuntu akirukanka ku musozi cyangwa se zigafata ibice bimwe na bimwe by'umubiri zikabyangiza, wajya kwa muganga uti ndwaye impyiko, ndwaye umwijima, ndwaye umubiri wose, ugasanga
kwa muganga nta burwayi bari kubona ariko wowe urwayi uri kubabara si nicyo gusa zikora n'ikindi cyo kubajombagura mu ntugu mu bikano imisonga yo munda no kurya amakamera nk'abaryamye mu mwobo mbese ukabaho umeze nk'umuntu uhangayitse ubabaye nk'udakora urumva rero kutabikora ubwabyo bibagiraho ingaruka ariko ntago dutegeka abantu ko bagomba kubikora ahubwo abantu bo bagomba kwihitiramo bagomba guhitamo gukomeza gukora nkuko basekuru bakoraga cyangwa se bagahitamo ko tubavana hizo manwa zikabavaho bagatunganirwa bagakora akazi agakazi neza si nicyo gusa hari nabo zifata noneho zikabakona zigafata cyagice gishinzwe imibonano mpuza bitsina zikagenda zikagifunga umuntu akabaho ugasanga akubwira ati ngiye we ntunze umudamu ariko uti sinshobora kumwegera uti byararangiye ugasanga umuntu afite imyaka 35 30 20 ingahe ntaragira imyaka na 70 80 akavuga ati ntunze umudamu we murimbo gusa nuko bakurugo mbese urumva rero zigira zibagiraho ingaruka zikomeye ariko twebwe hano twiteguye kubafasha tukabakemurira ibyo bibazo izo mandwa zibatera za nyabingi zibatera tukazibakuriraho ibyo bacuruza bikagenda neza akazi bakora kakagenda neza kuko ziba ziri kuri bo aho bajya zigenda zibakurikiye zikabambura ibyo bakagombaga kubona zikabateranya n'abantu ugafata amafaranga bamara kuyafata uti amafaranga sinzi uko binagenze zireye gutwaye cyangwa se zigagutera gusara ukagenda ukaba nk'umusinzi ukaba mu kabari ntuzavemo ntiwibuke abana ntiwibuke urugo ntiwibuke n'ibindi ugomba gukora ugasanga ubaye gutyo nyine urumva ko zigira byinshi zangiza ku bantu hanyuma wowe nkawe umvuze gakondo hari ingaruka byegize bikugeraho ku cyangwa wowe wakomye mu murongo w'abasogokuruza bawe urumva ntago najya gufasha abandi ntabanjije kwifasha kandi ngiye no gufasha abandi ntazi n'ingaruka bishobora kugira ku muntu nabyo byaba ari ikibazo ngiyewe nta ngaruka bimfiteho kuko mbasha kubahiriza ibyo basogokuruza bubahirizaga noneho nge bikaba babasha kumfasha nkatunganirwa kandi muri ngiye nkaryama neza nkumva nezerewe nkumva nta kibazo mfite ntago bivuze ko kugana iwacu ubugiye mwirimbukiro ubugiye ikuzimu kuko ngira ngo namwe muratubona ko ni imiti gakondo dufite hano twifashisha ishobora gufasha uwariwe wese ibi dufasha ahubwo n'abantu bari mu nsengero umuntu akaza ati ndi umudiyakoni tukamufasha ati sinsinzira ndwara umutwe ngira gute baransengeye biranga twamara kumufasha kuko nta mategeko twebwe duha umuntu ubwo tugufashije ngo wisubira mu idini oya ntabwo ibyo ngibyo tubikora turagufasha twamara kugufasha ukagenda ukabaho uko ushaka ugaterana uko ushaka ugakora ibyo ushaka kandi bikagenda neza ntabwo ibi binyuranyije no kujya mu rusengero kujya mu iteraniro ntaho bihuriye ubusanzwe muganga arasenga se turasenga hano dufite na bibiliya cyangwa se tuyitunze no mu mutwe kuko ni igitabo cy'abahanga natwe tutatesha agaciro kandi twubaha kuko niyo mpamvu usanga muri bibiliya habaho itangiriro hakabaho kuva hakabaho abalewi hakabaho gutegeka kwa kabiri hakabaho ngoma ya mbere ngoma ya kabiri ukazamuka ukagera ku isezerano rishya Matayo Mariko Zaruka n'ibindi ukagera ku byahishuwe ibyo ntabwo twavuga ngo abantu bari gusoma cyangwa se bareke imyizerere ahubwo bamenye n'ibya mbere ko nabyo basogokuruza babikoraga atari injiji bazi ubwenge bagende mu bishya by'idini by'iyobokamana ariko bamenye ko n'ibya mbere abasogokuruza bacu bakoraga batari abapagani batari bazi gusenga bari bazi gusenga ndetse babikoraga bavuga n'Imana Imana y'abanyarwanda ntago babivugaga rero bibeshye twere kugendera rero kubishya gusa ngo twibagirwe n'ibya kera cyangwa se ngo duterwe n'ibya kera twebwe twirengagije tuyubirwe naho tujya kwifashisha kugira ngo bya bindi bya kera bitubuza amahoro bidusenyera ingo bidusenyera imiryango bitubuza gukora noneho urumva ko icyo ndi kuvuga bagombye kugenda no ku bya kera abatabisobanukiwe kuko umuganura uravuga ngo uticaranye na se ntamenye icyo sekuruza yasize avuze hari abatabizi bibereyeho gusa bari hejuru aho ngaho bagenda gusa abo bazaza hano tubibabaze tubibasobanurire tubabwire uko bagomba gukora bagomba guhinga bakeza bagomba gutunga bagatunganirwa ibyo bikagenda neza hanyuma wenda tugana ku musozo abantu bagukure hehe bagusange hehe abantu bafite indwara zitandukanye wenda yaba n'izo ngizo za turuka ku madaimoni n'amajini n'iki byose
bagusange hehe, ukorera hehe, nimero ya telefone bakubonaho? Ha, dukorera mu mujyi wa Kigali ugeze Inyamirambo kuri 40, tugakorera ku musigiti wa Sezike, aho niho dukorera. Telefone yacu rero ni MTN 0783 8211 95. Abakoresha Airtel Tigo nabo ni 0782 8816 2727. Ngira ngo izo nomero zacu ziba no kuri WhatsApp. Uramutse udushaka ushobora kutwandikira tukagusubiza, cyangwa se ukaduhamagara tukagusubiza, ukaza tukagufasha. Kandi ntabwo hano duca ibya mirenge ku buryo uvuga ngo natanze isambu, natanze inka, natanze inzu. Oya, iwacu ntabwo ariko bimeze. Dushaka gufasha abantu muri ibyo bibazo abantu badasobanukiwe bikabavaho, izo karande zikabavaho, izo mandwa zikabavaho, cyangwa se bakaziterekera bikagira inzira bizaterwa nuko baba bashaka. Bamwe twamaze kubafasha, bamaze kubona inyungu zabyo. Ni karibu rero, nta kibazo wacu barisanga. Hanyuma wenda nka ka pratique gatoya yo muri kuzirukana mu bigenza mute? Kuzirukana hano dufite ibintu byinshi hano byo kwifashisha, ngira ngo abantu hari baraza kubibona. Dufite nkiri hembe rirakora, turaryifashisha mu gukuraho izi ari ukuhagarika iyo myuka, izo mandwa, izo nyabingi, ibyo bitega ndetse n'ibindi. Si n'icyo gusa, tugira ibyo bita gutsirika. Tuvuge niba wowe udaterekera, udatanga inzoga, udatanga amata nk'uko abandi babitanga ukaba utabizi, hano dufite no kugutsirika byonyine, izo mandwa zikakuvaho zikagenda ntizizongere kwegera. Tukakoresha n'iyi miti nyine dufite, aha ngaha muri kuyibona imiti myinshi cyane. Ya miti nayo tukayifashisha, dufite imiti ikomeye. Buri ibyatsi Imana yaremye ni ibyatsi bikomeye cyane. Usibye ko Abanyarwanda baravuga ngo mu mugani ngo utazi nyakatsi arayinera. Tubibona nyine bihari gusa, ibihuru, imifatangwe, imikeri, tugatema tugashyira muziko tugacana. Ariko bifite umumaro ukomeye cyane, niyo mpamvu twamaze kubisobanukirwa, kandi tumara no kubifashisha abantu benshi. Ubwo ni ukuvuga ngo ababishaka bazaza tubafashe dukoresheje ibyatsi cyangwa se n'ubundi buryo bundi, kuko ntabwo ari ibyatsi gusa dukoresha. Murabona ko dufitemo n'imuhano, dufitemo impu z'intare, murazibona, uru ni uruhu rw'ingwe muri kurureba. Tukagiramo impu z'intare nazo muri kuzibona, tugira amavuta y'intare, tukagira icyo bita iki nicyo bita umunanira, iki tukagira icyo bita urutoni muri kubibona, tukagira icyo bita indirira nicyo kiki ngiki, tukagira n'iki kiri hejuru ahangaha, iki nicyo bita ingemera, n'ibindi byose nako nabirondora ngo bize kurangira. Ibyo byose nibyo twifashisha kugira ngo dufashe abantu babashe kumererwa neza, bere guhora mu nsengero, bere kuryama mu nsengero, za manwa zikabagumaho bakabasengera buri munsi nibaveho. Ariko iwacuza rimwe kabiri bya bindi bigahagarara tukabigukuriraho, ugakora akazi kawe, ugatunganirwa, ntugire abakurwanya bakwirukanka inyuma, bikagenda neza. Turagushimiye cyane. Namwe murakoze.